Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe wagaragaje ko ushyigikiye ubukangurambaga bw'abasaba ko ikarita ya Afurika ikosorwa, kuko uburyo bwakoreshejwe bayishushanya bwayigaragaje nk'umugabane muto. Ubundi abahanga mu bumenyi bw'isi bavuga ko ubuso bw'isi yose ari kilometero kare 148,940,000 z'ubutaka bwonyine, utabariyemo ingano y'amazi. Aziya niwo mugabane munini cyane ku isi, ku buryo ari wo wihariye hafi 1/3 cy'ubutaka bwose bwo ku isi, ukipima hafi kilometero kare 44,579,000, ubwo ni 29.5% by'ubutaka bwose bwo ku isi. Naho Afurika ikaza ku mwanya wa kabiri, ikaba ipima kilometero kare 30,370,000, yihariye 20.4% by'ubutaka bwose bwo ku isi. Ariko se ni gute uyu mugabane ibipimo bigaragaza yuko ari uwa kabiri munini ku isi? Iyo urebye ku ikarita ubona urutwa n'ibihugu bimwe na bimwe kandi ari ikizira. Tugiye kurebera hamwe uwashushanyije iyi karita yishushanyije ryari kandi agendeye kuki? Ese Afurika kugirwa ntoya ku ikarita y'isi bisobanuye iki? Ubundi se kuyiha ingano yayo nyayo bizakemura iki? Ese ubukangurambaga bwa Correct the Map ni bande babwihisha inyuma? Nkwifurije kugira ibihe byiza aho uri hose wowe dukomeje kubana muri iki kiganiro. Kora subscribe uraba uteye inkunga iki kiganiro. Naho njye wakiguteguriye nkaba ngiye no kukikugezaho nitwa Roger Twize. Ubukangurambaga buzwi nka Correct the Map, ugenekereje mu Kinyarwanda bikaba bivuga ngo mukosore ikarita, ukomeje gufata indi ntera hirya no hino ku mugabane wa Afurika, aho abarimo abarimu, abayobozi mu nzego za politiki n'ab'umuco bavuga ko ubumenyi bw'isi geography atari imirongo iranga imipaka ihunitse mu mpapuro gusa, ahubwo ari ishusho y'amateka, indangahantu n'ubushobozi. Mercator Projection nibwo buryo bwabanjirije ubundi butangizwa n'umuhanga mu by'ubutaka w'Umubirigi witwaga Gerardus Mercator mu kinyejana cya 16. Nubwo ubu buryo bwakozwe hagamijwe gufasha abatwara amato kugenda neza mu mazi, ariko ngo bwahinduye cyane ingano y'ibihugu n'imigabane, bituma Afurika igirwa ntoya cyane kurusha ingano yayo nyakuri, mu gihe Uburayi na Amerika y'Amajyaruguru byagizwe binini cyane. Abashyigikiye iyi gahunda bavuga ko ibyo byagize ingaruka zikomeye ku buryo abantu babona isi, bikanashimangira ubusumbane bushyira amajyaruguru y'isi mu mwanya w'ubumenyi n'ububasha buhambaye. Umwe muri bo yagize ati: amakarita twakuze tubona ntabwo ari uko adafite icyo avuga, ahubwo afite ubutumwa ashaka gutanga, kubera ko bagaragaza Afurika ari nto kurusha uko yari imeze, bayerekana nk'aho atari ingenzi. Gukosora ikarita rero ni ugukosora ubwo butumwa. Muri 2018 abahanga mu by'ubutaka bakoze ikarita nshya yiswe Eco Earth Projection, igenewe cyane amashuri, ikaba igaragaza ingano nyakuri y'imigabane. Kuri iyi karita kandi Afurika igaragara nk'umugabane munini cyane nk'uko yahoze. Ugereranyije ibiri kuri iyo karita, usanga Afurika irusha ubunini Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubushinwa, Ubuhinde ndetse n'igice kinini cy'Uburayi, byose ubiteranyirije hamwe, nubwo kugeza ubu Mu mashuri menshi no kuri murandasi hagikoreshwa ikarita isanzwe ya Mercator. Abashyigikiye Correct the Map bavuga ko guhindura ikarita hagakurikizwa iya Eco Earth cyangwa izindi zisa nayo byagira inyungu zikomeye ku muco no ku mitekerereze, kuko byafasha urubyiruko rwa Afurika kubona umugabane wabo nk'umugabane ukomeye ku isi, aho kuwubonamo akantu gato. Kuba Correct the Map yaremejwe n'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe ni intambwe ikomeye. Abayobozi bavuga ko bazasaba amashuri, amacapiro y'ibitabo ndetse n'imiryango mpuzamahanga gusimbuza Mercator amakarita y'ukuri. Iyi gahunda kandi iri no gusaba ibigo by'ikoranabuhanga bikora amakarita yo kuri murandasi kugira ngo nabyo bihindure ibigaragara ku mbuga zabyo. Ku Banyafurika benshi, izi nzozi zo kwemeza ikarita yerekana ingano nyakuri ya Afurika ni igikorwa cyo kongera kwiyubaka mu ishusho y'ukuri, nk'uko ibiganiro ku byerekeye ibishushanyo, inkingi z'amateka n'ibitabo by'amateka bigaragaza guharanira kuzirikana amateka, ni nako bimeze ku ikarita y'isi. Umwe mu bayobozi bashyigikiye iyo gahunda yagize ati: "Ubumenyi bw'ubutaka bugena uburyo umuntu abona isi. Niba ikarita ikwereka ko iwanyu ari hato, ukura wiyumvisha ko iwanyu ari hato. Ariko niba ikarita igaragaza ukuri, ukura uzi ko iwanyu ari hanini kandi hafite imbaraga. Ibyo bihindura byose, kuko imyumvire ni ikintu gikomeye cyane." Uko Correct the Map ikomeza gushyigikirwa, abayihagarariye bizera ko abazabaho mu bihe bizaza baziga neza isi, babona Afurika mu ngano yayo nyayo, ntikomeze kugaragazwa nk'iyagabanyijwe n'ikarita yakozwe n'Abanyaburayi mu myaka irenga 500 ishize, ahubwo igasubizwa agaciro kayo yahoranye mbere y'iyo myaka. Gahunda ya Correct the Map iyobowe n'amashyirahamwe akora ibijyanye n'ubuvugizi arimo Africa No Filter na Speak Up Africa. Mbifurije impagarike n'ubugingo mwe twabanye muri iki kiganiro. Naho imigisha mukomora ku Uwiteka igimbisha inkota z'abanzi banyu. Amazina yanjye ni Roger Twiz, naho ubutaha. Tanga igitekerezo cyawe hasi muri comment. Wibuke gukora subscribe kugira ngo ujye ubonera ku gihe ibiganiro byacu.